Murakoze cyane bene data muri hose, gitondo cyiza, manywa meza, munsi mwiza. Nongeye kubishimira kandi twishimiye kubana namwe kuri uyu munsi nanone. Mwami Yesu abaho umugisha. Ndababwira ngo icyumweru cyiza, amahoro ya Kristo kuri mwese mu miryango yanyu aho muri hose. Turabasuhuza kandi bantu bacu birasirazuba, bantu bacu birengerazuba, bantu bacu bo mujyi wa Kigali, bantu bacu amajyepfo n'amajyaruguru. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha cyane aho muri hose. Mbonereho gusuhuza cyane umukunzi wacu Theo Gatsibo udukurikirana buri munsi. Ndagusuhuje hamwe n'abandi bose badukurikirana ariko batari batubwira aho muherereye. Imana ibaho umugisha. Ndagira ngo mbasabe mukomeze gusengera kino kiganiro icya mbere, kubera ko tusa n'abasoje contract yacu uyu munsi. Hari ibintu bizahinduka nitunakomeza. Ntabwo umunsi wo kuwa mbere uzagumaho wa lunch hour no kuwa kane, ariko amasaha ya nijoro azahindukamo, tuzayibabwira mu minsi iri imbere. Imana ibaho umugisha, mukomeze mudusengere contract yacu yongere kuba gukomeza. Imana ibaho umugisha. Murakoze rero, Imana ibaho umugisha cyane. Abahamagara muraza guhamagara hanyuma. Reka dusenge Imana dutangire. Turi kumwe n'umutumirwa Charles, Evangelist Charles aturutse Karangazi, kandi kenshi na kenshi abari hano Kigali Ikabuga. Reka mwakire mbere yuko dukomeza, abasuhuze abibwire anadusengere dutangira ikiganiro. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane Pastor, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Bakuru Charles, nuruka mu itorero rya Assemblies of God Karangazi mu Burasirazuba mu Karere ka Nyagatare, ariko muri iyi minsi ndi Kabuga. Nimo nano ndasengera ku rusengero rwa Kabuga Assemblies of God riyoborwa n'umushumba Kamasa. So nishimiye kuba ndi hano uyu munsi, na mahirwe kuba ndi kumwe namwe uyu munsi. Mureke dushime Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje, tuguhaye icyubahiro kuri Imana ikomeye. Turagushimiye Mwami bw'imigambi myiza ufitiye ubwoko bwawe. Turagushimiye bw'imigambi myiza ufitiye Abanyarwanda bose muri rusange. Turakwinyize kugira ngo kuri aya manywa imbaraga zawe zongere kumanuka, ukuboko kwawe kongere kubana natwe mu izina rya Yesu. Ubutumwa bugiye gutambuka Mwami Data gitere cy'amahanga, ndabizi ijambo ryako ritajya ripfa kumanukira ubusa, ahubwo riramanuka rigakiza rigahindura kandi rikabohora. Ndakwinyize kugira ngo ubane natwe dutangira kugeza turi busoreze. Turaza gushimira dushima izina ryawe mu izina rya Kristo Mwami wacu. Urakoze. Amen. Amen. Murakoze rero cyane bene Data muri hose. Imana ibahe umugisha cyane. Tumaze iminsi tuganira ku ijambo rivuga ku muryango, tugenda tureba uburyo umuryango ubaho, umuryango w'abantu ubaha Imana, umuryango w'abantu batubaha Imana, uko bigenda bimera. Ariko uyu munsi nifuje ko tuganira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, nanone tureba ku muryango umwe, ariko turaza kureba mu buryo bubiri. Turebe ku ruhare rwo kubaha Imana, turebe n'umuryango mu rugo mu muryango, turebe n'umuryango mu ruhare rwo kutubaha Imana. Nzi neza ko Imana iribuze gukomeza kutugirira neza, kandi Imana iribuze gukomeza kudufasha muri byose. Ngira ngo reka dusome ibyakozwe n'intumwa ibice bitanu, duhere ku murongo wa mbere turakomeza. Njyasaba kubibasaba ko mwakwihangana, ntimurambirwe, tugafata umwanya muremure wo gusoma ijambo ry'Imana. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha. Haranditse ngo ibya Ananiya na Safira. Naniyuyu na Safira yari umugore n'umugabo, ni ukuvuga ngo wari umuryango, bari umuryango, bari abakuru b'umuryango, nibo bari bagize uyu muryango, nibo bari ba nyiri umuryango, nibo Imana yari yahaye uyu muryango ngo bawuyobore. Umugabo n'umugore. Hari umugabo witwaga Ananiya hamwe n'umugore we Safira, bagura isambu agabanya ku biguzi byayo, umugore we nawe abizi, maze azana igice agishyira intumwa. Petero abaza Ananiya ati, ni iki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya umwuka wera ukisigariza igice cy'ibiguzi by'isambu ukiyifite? Ntiyari iyawe?
kandi umaze kuyigura ibiguzi byayo ntibyari ibyawe ubyigengaho niki gitumye wigira inama yo gukora utyo si abantu beshye ahubwo Imana niyo ubeshye Ananiya byumvise atyo aragwa umwuka urahera ababyumvise bose bagira ubwoba bwinshi nuko abasore barahaguruka baramukubira baramujyana baramuhamba karindwi hahise nk'amasaha atatu umugore we arinjira atazi uko byagenze Petero amaze ati mbwira mbese ibiguzi nibyo mwaguze isambu aramusubiza ati ye nibyo Petero amaze ati niki cyatumye muhuza inama yo kugerageza umwuka w'umwami Imana dore ibirenge by'abamaze guhamba umugabo wawe bigeze ku muryango nawe barakujyana muri ako kanya amugwa ku birenge umwuka urahera ba basore binjiye basanga amaze gupfa bamujyana kumuhamba hamwe n'umugabo we itorero ryose n'ababyumvise bose bagira ubwoba 12 imenyetso n'ibitangaza byinshi byakorwaga mu bantu n'amaboko y'intumwa kandi bose bateraniraga mu ibaraza rya Salomo n'umutima uhuye ariko nubwo abantu bose babahimbazaga cyane nihagira n'umwe muri bo watinyukaga kwifatanya nabo amen ndagira ngo igice cya mbere kirimo urupfu rwa Ananiya n'umugore we ariko igice cya kabiri kirimo amaboko y'Imana n'imbaraga z'Imana n'uburyo Imana yakoraga ibitangaza n'imenyetso n'imiryango yashoboraga guterura abantu babo barwaye bakaba aribo babizanira bakabazanira intumwa bakabashyira mu maboko yazo kugeza nubwo bifuzaga yuko igicucu cya Petero uwo kigezeho gusa bakabazana bakabarambika bakavuga bati n'uwo atari bukoreho n'igicucu cye nikimugeraho gusa arakira n'umwenda we cyangwa n'akantu ari buze gufata akagafata mu biganza tukakarambika kuri uriya murwayi wacu arakira bazana batewe n'abadayimoni bazana abarwayi indwara zitandukanye bakajya babohoka ariko reka tubanze duhere tutaragera ku bitangaza Imana ikora tutaragera ku mirimo Imana ikora tubanze turebe ngo Imana ikorera mu wihe muryango ikorana n'uwihe muryango ikorera mu wihe mutima ikorana n'uwihe mutima murakoze rero Imana ibahe umugisha ndagira ngo ntarakomeza ngo njye kure mu mwanya mwene data nawe agira icyo avuga kuri iri jambo mbere yuko dukomeza murakoze cyane urakoze cyane pastor uyu muryango bara abantu b'Imana bakundaga Imana cyangwa se babanye nayo ariko nabo bari baramenye amahame n'amabwiriza n'amategeko kandi ikindi cya kabiri barasa nk'abantu batari baramenye yuko Imana barimo bakinisha cyangwa se Imana babana nayo nabo bari bazimbaraga ifite ubushobozi bwari buri mu Mana bakoreraga cyangwa se babeshyaga basaga nabo bacitinga bwari ubushobozi burenze ibitekerezo byabo Imana mbere yuko ukora ikintu mbere yuko ugira umugambi w'ikintu mbere yuko ujya mu gikorwa cy'ikintu ukagikorukana gisohoza Imana ibanza kukibona mbere na mbere yuko ukigambirira cyangwa se wowe ugitangira rero habayeho kwibesha kuri uyu muryango habayeho Satani navuga ngo ni Satani wabakoresheje icyo gihe kubera yuko Satani yabatwaye ubwenge bibagirwa yuko Imana barimo basa naho bakinisha cyangwa se bashaka kubesha ibana nabo itura muri bo igendana nabo ari Imana izi imibereho yabo izi ibyo batunze ukuntu bingana uko byaba biri kose rero babayeho kwibesha rero ibi ngibi biduhereza isomo rimeze rite twese ubwoko bw'Imana abantu bakorera Imana tugomba gutandukanya Imana dukorera ibigirwamana wakibeshe izindi Imana z'abasogokuru baramije wazibeshe ariko Imana ya Isiraeli n'umuriro ntago ikinishwa ntago ibeshwa kubera yuko ni Imana ibera hose icyarimwe ijambo rya niko rivuga ngo ndi Imana ibera hose icyarimwe rero ntago ushobora kubesha umwuka w'Imana ngo bikube bikugwa amahoro rwose pasi ntago byashoboka murakoze cyane ariko ndagira ngo usubire mu kantu kamwe abantu basa n'abaha Satani imbaraga uti gute urabona hari ukuntu nawe yarabwiwe ngo kuki Satani yujuje umutima wawe uburiganya nawe ubisubiyeho uravuga uti
Satani niwe wabariganije. Ariko ijambo ry'Imana ratubwira ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Mwegere Imana nayo izabegera. Satani yumurwanije araguhunga. Satani rero bamurwanyisha iki? Ntiwafata ibantu ngo mukubite. Kuko si umubiri. Ahubwo Satani umurwanisha kugira ibitekerezo, kugira umutima, kugira umugambi wiyeguriye Imana, kugira ibitekerezo byiyeguriye Imana, kandi ukamenya ko ibyo utunze atari ibyawe, ari amahirwe wahawe n'Imana, kandi ukamenya ko ubwenge ufite, imbaraga ufite, n'ibitekerezo ufite atari ibyawe ngo ubyiratane ubikandagize abandi, ahubwo ukamenya ko wabihawe n'Imana, ukabyubahamo Imana. Bwa butunzi ufite ukabubahisha Imana mu buryo bwo guha abantu b'Imana cyangwa se no kubikoreshereza Imana, nk'uko abangaba uburiganya bwose bwari bushingiye ku mutungo. Urabona mwene data Charles ikintu akubwira, umutungo cyangwa ubutunzi ni ibintu biriho bigerageza imiryango muri iyi minsi. Umugabo n'umugore ugasanga ntabwo babyumva kimwe, wenda umugore aratekereza ko bakabaye bakorera Imana, ariko umugabo akavuga ati no, no way, stop this. Ibi bintu ntubikinishe. Aha, cyangwa umugabo akaba atekereza ko bakorera Imana bakayikoreshereza n'ubutunzi bwabo, ariko byageraho ngaho umugore nawe akamubwira ati no, ntukinishe imitungo yacu. Ibi twabibonye bituruhije. Urumva? Twabibonye bituruhije. Rero ibi bintu twabonye bituruhije, ntabwo dukwiye kubinyanyagiza ngo tunyanyagize Imana wari wayibona he. Ugasanga nicyo kibazo gihari. Aba rero bo bagiye inama, bahuza umutima, bahuza ibitekerezo, barangije baravuga bati nubwo, urumva, cyari igihe Bibiliya yatubwiye ngo bateraniraga munsi y'ibaraza rya Salomo bahuje umutima n'inama. Abagabo bari babarimo n'abagore baragendaga bakagurisha ibyabo, bakabizana bakashyira ubutunzi bwabo mu maboko y'intumwa. Abangaba bamaze kugurisha bacamo kabiri barisagurira. Baravuga bati byacu byose ntabwo twabibaririye Imana, ni ukuvuga ngo nubwo babanaga n'abizera ariko bo ntabwo bizeraga. Bari bari mu kigare, wari umuryango ariko wagendeye mu kigare, ukurikira Imana utamenye. Rero umuryango ugendera mu kigare urarimbuka, ariko wa muryango wavuye mu kigare ukamenya Imana usiga umwandu, ukongeza ubumana no mu rubyaro ruzakurikiraho. Hawe umugisha w'Imana, habe imbaraga z'Imana. Noneho rero ba bandi bagerageje gutanga ibyabo, abagerageje n'abataratanze ibyabo ariko bakubaha ya Mana bakayegurira imitima yabo, barwazaga abantu babo batewe n'abadayimoni bakabaheka bakabazana intumwa zibasengere. Abarwaye indwara zikomeye barabazanaga ngo intumwa zibasengere. Abari bafite ibibazo bindi barabazanaga bakabashyira ngo intumwa zigere zite zibarambikeho ibiganza zibakize indwara bari barwaye. Ni ukuvuga ngo bari bizeye Imana, bizeye n'abahanuzi b'Imana. Iyo dusomye mu bami ba kabiri ibice ngoma za kabiri sore mu ngoma za kabiri ibice 20 n'umurongo wa 20, Imana yabwiye Abisiraheli biciye mu kanwa ka Yehoshafati, aravuga ngo mwubahe Imana. Reka bitaza kudutwara umwanya, n'uyu mwanya bari muto cyane, ngo mwubahe Imana n'abahanuzi bayo, kuko nimwubahe Imana muzagira amahoro mugubwe neza, nimwubaha n'abahanuzi b'Imana muzahirwa. Yego rero abangaba bari barafashe b'abahanuzi b'Imana barabamenya, bamenya ko ab'Imana yahagurukije ikabasukaho umwuka wayo, Imana ikorana nabo, bizera Imana ikorana n'intumwa, bizera Imana ikoresha intumwa. Abo bizeye babonye ukuboko kw'Imana, ya miryango, ndavuga ya miryango yizeye yabonye ukuboko kw'Imana. Ariko hari umuryango waje kubifata nk'ibisanzwe, haravuga ngibyo intumwa cya mbere Petero ntitwiriranwe, ese tuririranwe, turamuzi Petero. Ikindi sizira ntumwa sibarabirirana, ntibaba ari hariya, ntirwa basenga, ntidusengana nabo. Reka twebwe tubigabanye,
aba ntago byabahiriye ahubwo Imana yabatanze wakabarore yabagize ikimenyetso uyu muryango wabaye ikimenyetso cy'abandi ngo batinye Imana wabaye ikimenyetso wabaye agashinyaguro wabaye igitangaza wabaye igiteye ubwoba ngo abantu batinye Imana bayubahe rero uyu munsi ndagira ngo urahitamo kuba muhe muryango icyo kibazo twibaza hari uyu muryango wubaha Imana kugeza ubwo wubaha n'abakozi b'Imana ukamenya ko mu maboko y'abakozi b'Imana mu biganza by'abakozi b'Imana mu kanwa k'abakozi b'Imana hari ijambo ry'ubugingo hari n'uyu muryango ubisuzugura ukabikerensa ukabica amazi uyu muryango nivugira utari ko jyewe sinakorera Imana ntabwo ni umukozi w'Imana ajya ntabwo natumwe n'Imana sinahamagawe n'Imana ibyo ngibyo bajya kuvuga uwatoranyijwe ari special nini maze impaka Charles kanaka none se ntabwo mbazi maze impaka simwene kanaka simwene baseka simuzi simuzi iwabo ni twe duturanye hariya si abantu basanzwe si abakene si abashonje si abanyenzara sara buriya ngo mwubahe ndamwubaha niki anyway ntacyo bitwaye ni ukuvuga ngo rero Ananiya nawe Petero yari amuzi rwose ariko umuryango we wabaye icyitegererezo n'uyu munsi iyo tubisomye tutarabaye muri icyo gihe cya bidutera ubwoba tukavuga ngo ye kumbe Imana irakomeye ni ikinishwa yabaye rero inyigisho y'ibihe byose kuko atigeze yubaha Imana urakoze cyane mwene data ngira ngo mbere yuko twakira amatelefone niba hari icyo wavuga na mbere yuko tunatanga amatangazo dufite ngira ngo watubwira vuba vuba minota isigaye ntabwo ari myinshi tukita amatelefone y'abantu tukanasoma na message zimwe abantu bariho bohereza Imana ibahe umugisha murakoze cyane pastor ndashimira Imana uyu munsi cyane cyane mbonereho n'umwanya wo kongera kwibutsa abantu gahunda dufite nk'urubyiruko rwiyemeje ivugabutumwa dufite inyota dufite hano kuri televiziyo n'ubwa mbere uje Charles yes ubwo rero atubwira hari abo babizi hari natwe batari babizi icyo wari ugiye kutwibutsa kitubwire rwose mu buryo buri clear natwe ababyumvise bwa mbere tumenye ibyo ari byo urakoze ya murakoze cyane muri iki gihe Imana yadushyize ishaka ku mutima yego Imana iduhereza ihishurwa ryo kongera kwagura ubushake bw'Imana mu mitima y'abantu so Imana rero yaduhamagariye gutangira ministry yivuga butumwa muri Afrika. Yego. Rero iyo ministry imikorere yayo cyangwa se intego zayo nukongera gusana igicaniro cy'Imana. Kongera gusana igicaniro cy'Imana, kongera kuzana imbaraga za revival abanyafrika bakongera kumva Imana, ubuzima bw'Imana bakongera kubugenderamo, bakongera kuyubaha kugira ngo barambe kandi bagire ubuzima. Yego. Rero igihe cyari cyo cyose abanyafrika dufite amateka yacu yihariye atandukanye n'ayabandi bantu ibihugu byacu bya Afrika buri gihugu cyose usanga byaragiye bigira imana zabyo baramyaga baherezaga igihe baherezaga agaciro rero izo mana igihe kigeze kubera yuko baretse gukomeza kuziramya no kuzikorera no kuzihereza umwanya uhagije ugasanga kenshi na kenshi birasa nkaho biteze ikibazo so kugira ngo rero bitange amahoro nuko tugomba kongera kwegeranya imbaraga tugasana igicaniro cy'Imana buri abanyafrika bose tukegeranya imbaraga cyane cyane urubyiruko ibi ngibi ndabisaba urubyiruko abanyumva badukurikiye kuri televiziyo buri muntu wese ndamusaba kugira inyota no kumva yuko yagira ikintu akora kugira ngo igihugu atuye turashimira Imana ko igihugu cyacu cy'u Rwanda dufite amahoro rwose ahagije twifuza yuko aya mahoro yagera no mu bindi bihugu twifuza ko aya mahoro yagera muri Sudan Central Africa n'ahandi hose Sudan yepfo aho hantu hose nibura bakongera kumva yuko Imana igikora yego bakongera kuryama bagasinzira abana bagasubira mu mashuri bakiga ariko icyo cyose ibyo byose nta kindi kizongera kubigarura kugira ngo umutekano ugaruke bakundane muri ikintu cya mbere igicaniro cyamaze kuzima abantu baramya Imana ziriho impamvu y'ibyo ngibyo rero kwakuramya Imana ziriho babona bikabateza ikibazo Imana yacu ni Imana ifuha nta yindi Imana ikeneye kwibangikanya nayo so ndabakangurira dufite igiterane mu kwezi kwa mbere kuva ku itariki ebyiri kugeza ku itariki icyenda z'ukwezi kwa mbere dufite abavugabutumwa guturuka Nigeria dufite abavugabutumwa guturuka Kenya dufite abavugabutumwa guturuka Uganda natwe igihugu cy'u Rwanda so
buri muntu wese abadukurikiye kuva kuri zo tariki 2 kugeza ku tariki 9 turabatumiye muzaze tubane cyane cyane urubyiruko tuzaba turi kumwe n'izindi ministries zivuga butumwa tuzaba turi kumwe n'abashumba bacu rero icyo gihe nikizagucika uzaze dufatanye tuzamura igicano cy'Imana muri Afrika urakoze cyane murakoze Yesu abaho umugisha kandi umwami Yesu akomeze kubishimira ndumva igisigaye dufite amatangazo nk'atatu itangazo rya mbere icyumweru gitaha guhera ku wa mbere tariki 25 kugeza ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 dufite igiterane mu Mutara Nyendo ku mushumba witwa Pastor Grace Muvunyi muri Miracle Center aho no tuzaba turi rero bantu barasirazuba aho mwaba muri hose nabari mu karere ka Ngoma nubwo ari kure herya gatoya ariko si kimwe no kuza Kigali nabasaba ko nkuko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo baterwaga abarwayi babo bakabakura hirya no hino bakabajyanaho intumwa ziri bakabarambika ibiganza abandi bakabagezaho igicucu kiri buze guca gusa nawe niba wizera ko amaboko y'abantu b'Imana ni Imana yahamagaye abantu b'Imana kandi ukabona ubana n'ikintu kidakwiriye kitari kizima kidatunganye kitaboneye umuntu wawe uzamuzane muri icyo giterane tuzinginga Imana ibohora ubuzima bwe murakoze rero iryo itangazo rya kabiri abantu bifuza kujya ku rubuga murandika mu bisabe kandi ugomba kuba ufite WhatsApp turashimira Imana kubwo amateraniro twagize ejo bundi twagize ibihe byiza cyane ababa ku rubuga twabohereje audio twagize ibihe byiza byo gusenga biryoshye rero abantu baba ku rubuga batashobora kuboneka namwe bari Kigali ndavuga cyane cyane abantu bari Kigali ariko nabari hirya no hino mukwiye kubishyiramo imbaraga umunsi wo guhura mukajya muza murakoze rero Imana ibaho umugisha reka twakira amatelefone yanyu Imana ibagirire neza Hello. Hello. Karame. Nanjye ndakumva. Muri se ushaka kohereza ama message. Hello. Amakuru ni meza. Ntabwo nkumva jyewe. Je si nkumva. Hello. Hello? Hello? Karame? Mwiriwe neza? Nafashe neza cyane. Yesu nahabwe icyubahiro. Yabanyita Franka ndi Kabuga. Franka uri Kabuga? Ego. Bansuje umuntu mutaranye. Ndamushuje cyane. Mushuje no mwiza cyane rwose. Franka aragusuhuza. Ndagushuje nanjye. Nawe urakumva? Urakoze cyane. Nuri proba pepe. Washaka kutubona amaso ku maso? Uduhamagare kuri telefone turakurangira aho dusanga. Urakoze cyane Frank Yesu aguha umugisha. Hello. Karame. Hello. Karame. Hello. Vuga network hano ndabona itameze neza. Murakoze. Okay. Sorry. Hello. Hello?
Karame. Hello. Muraho. Muraho neza. Network yanze. Mwohereze message. Umuryango wa murefu turabasuhuza aho muri ndabona muduhamagara network yanze. Rero Imana iguhe umugisha cyane. Imana ibahe umugisha. Hello. Hello. Rezo zanze mukomeze kohereza ama message. Muraho. Ni umukunzi wanyu Theo Gatsibo Kabarore Kibondo turabakunda Yesu aguhe umugisha cyane. Hello. Hello. Karame. Neza. Muraho neza. Hello. Yesu ashimwe. Usahimbaze. Amen. Ni umuntu wamumenye? Namumenye cyane ni murefu nari maze kugusuhuza kuri televiziyo. Nabonaga ko byanze. Turashima Imana. Amen. Amen. Tuzabana Nyendo. Nyendo mugomba kutwoherereza abantu byibuza tukabana tugatangirana igiterane mpaka gishoje. Ni kuwa mbere kugeza ku cyumweru. Kuwa mbere w'icyumweru gitaha. Kwa Pastor Grace Muvunyi. Araho naho meze neza ejo twari turi mu gitaramo ikayonza niho twari twasuye muri asambure nari najyanye na korali. Nawe twari turi kumwe ameze neza. Namwe muraho mu rugo. Dusuhurize umuryango abantu ba Kagitumbuti Shalom. Imana ibahe umugisha cyane. Murakoze cyane. Yesu abahe umugisha. Amen. Yesu abahe umugisha. Amen. Muryango wa Imana nawe ukuramo intsinzi ubona ubwiza bw'Imana uraboho kugira umugisha utera imbere. Imana ibahe umugisha cyane. Ndabasuhuza. Ndakoze cyane. Hello. Hello. Karame. Hello. Karame. Mukomeze kohereza message zibe nyinshi. Yesu nahabwe icyubahiro. Naguvuga. Hello. Hello. Namahoro. Namahoro. Witwa nde uherereye? Yesu aguhe umugisha turashoje aho tugeze. Yego Alexi. Yesu aguhe umugisha cyane murakoze. Reka tubasezereho. Imana ibagirire neza. Mwami Yesu abishimire. Reka dusenge dusoza. Data mu izina rya Yesu. Mana yaremye ijuru n'isi. Mana yuzuye imbabazi n'urukundo. Turagushimira ko ari wowe ukora imirimo ikomeye n'ibitangaza. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Turagusabye kugira ngo utere mu miryango yacu kubaha Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Shalom.